Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found. Kugira ngo umenye impera y'isi, ugomba kujya mu itangiriro. Ibyahishuwe bishobora kugaragarira mu itangiriro. Reka rero tuvuge ku kimenyetso cya nyamaswa. Muraho neza, baje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha y'Imana ibagereho. Ijambo muhirwa. Uyu munsi tugiye kuganira ku kimenyetso cya nyamaswa abantu bamaze iminsi bavuga, abantu bamwe bavuga igihe cyose kugeza na n'ubu. Reka turebe rero icyo igitabo cy'Ibyahishuwe kitubwira kuri icyo kimenyetso cya nyamaswa. Ibyahishuwe 13 16. Itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Ni ukuvuga ngo kugira ngo wemererwe kugura cyangwa gutunda ugomba kuzaba ufite izina, ikimenyetso cyangwa umubare, uko ari bitatu. Turareba rero icy'ingenzi tugendeye ku itangiriro, ku byabaye mu gihe Imana yavanaga abantu bayo mu bucakara mu gihugu cya Egiputa. Reka turebe. Hano tubonye ko abantu bose bazagomba gufata ikimenyetso kikazaba gifite izina, ikimenyetso n'umubare. Turebe rero, ibi ni ibyo mu byahishuwe. Ibi ni ibyahishuwe umuntu uzaba ufite izina, ikimenyetso cyangwa umubare. Reka turebe iki kimenyetso. Iki kimenyetso ni iki? Tujye mu kuva. Urebe uko Satani yigana Imana buri gihe. Kuva 13 16. Uwo muhango uzabe nk'ikimenyetso gishyizwe ku kuboko kwawe kandi n'ibishyizwe mu ruhanga rwawe hagati y'amaso yawe, kuko Uwiteka yadukuje amaboko muri Egiputa. Ni ukuvuga ngo umuhango Imana yari yarabwiye ubwoko bwayo imaze kuvana muri Egiputa ngo bizabe nk'ikimenyetso, bizabe nk'ikimenyetso igihe bazaba batambira Imana ubwiza bwayo, bizabe nk'ikimenyetso bazashyira ku kuboko no mu ruhanga. Ni ukuvuga ngo iki? Hano Imana yagiranye isezerano n'abantu bayo imaze kubavana ubucakara bwo mu Misiri muri Egiputa. Irababwira ibi bintu bibe nk'ikimenyetso ku maboko yanyu no mu ruhanga. Ni ukuvuga ngo niba Imana yarabibwiye abantu mu kuva 13:16 bikaba isezerano hagati y'Imana n'abantu bayo, kugira ngo bajye bahora iteka bibuka uko Imana yabavanye mu gihugu cy'ubucakara cya Misiri ikabajyana mu gihugu cy'isezerano. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bagomba kuzajya bahora bibuka iteka ryose bakabyibuka. Reka dufate urugero. Ikimenyetso, iki kimenyetso Imana yakoresheje ni ukwibuka. Dufate nk'urugero rwo mu Rwanda. Ikimenyetso ni ikintu wibuka, ni ikintu ugomba kwibuka, kikakubera n'ikimenyetso uhora wibuka buri gihe. Dufashe nko mu Rwanda mu 1994 Jenoside yakorewe Abatutsi, nta munyarwanda n'umwe utayibuka, yaba abayikoze yaba n'abayikorewe. Ni ukuvuga ngo bifatiye ku Rwanda gusa, nubwo amahanga amwe n'amwe abizi ntabwo biri ku isi hose ngo babyibuke nk'ibyabo. Ikimenyetso ni ikintu ugomba kwibuka, kikakubera urwibutso, kikakubera ikintu uhora wibuka iteka. Dufate nk'urugero kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 mu Rwanda. Jenoside yo mu Rwanda yabaye yakorewe Abatutsi
buri munyarwanda wese arayibuka, yaba uwayikoze yaba utayikoze yaba uwayigize mu mujoro we wese cyangwa utarayize umwana bose barabyibuka. Ariko kubera ko yabereye ku gihugu gusa mu Rwanda, abanyarwanda nibo bayibuka cyane, ntabwo ari nk'amahanga yose, ko amahanga ntabwo abigira ibyaha. None rero ibintu byatangiye muri 2019 byo gukingira abantu ku isi yose, nta muntu utabyibuka, ni ikimenyetso kitazibagirana mu mateka ya muntu, kizavugwa ibihe byose. Iki ni ikimenyetso, ibintu biri kuba 2019 ni ikimenyetso kitazigera kibagirana, bigahita bihura na hano Imana ivana ubwoko bwayo mu Misiri muri Egiputa, yabahaye ikimenyetso bagomba gushyira ku kuboko kwabo no mu ruhanga. Iki kimenyetso rero bagomba gushyira mu kuboko kwabo no ku ruhanga, ni ukuvuga ngo bagomba guhora babyibuka. None rero ibintu biri kugenda mu isi byo gukingira abantu bizaba ikimenyetso n'ibintu bitazibagirana. Reka turebe rero sasa ukuntu Satani agiye kuzabikoresha muri icyo kimenyetso, akazabyongeraho izina n'icyo kimenyetso n'umubare. Reka turebe hano tuzi neza ko Satani iteka ashaka kwigana Imana. Urabona ko Imana yabahaye ikimenyetso bashyira ku kuboko no mu ruhanga mu kuva 13:16. Satani nawe arimo arabyigana kugira ngo asubize abantu bucakara mu byahishuwe 13:16. Ibi ntabwo ari ibintu bihuriranye, ni ibintu ahubwo biri ibi ntabwo ari ibintu bihuriranye, ni ibintu bihambaye. Kuva 13:16 Imana yagiranye isezerano n'abantu ko bagomba kubyandika ku kuboko no mu ruhanga, noneho mu byahishuwe 13:16 Satani nayo irashaka gushyira abantu nk'ingufu kugira ngo bafate icyo kimenyetso n'izina n'umubare. Ni ukuvuga ngo uko niko tubona ibintu, ko irangira ry'isi rigaragarira mu itangiriro. So mu itangiriro Imana yagiranye isezerano n'abantu bayo bwo gushyira ikimenyetso ku kuboko no mu ruhanga, bakajya bahora iteka bibuka uko yabakuye mu misi mu buretwa. None hano hano ibyahishuwe 13:16 Satani nawe arashaka kwigana Imana, agashyiraho abantu ingufu akabaha ikimenyetso bagomba guhora bibuka n'izina bagomba guhora bibuka, noneho bizagendana n'umubare uzajya utuma baguma muri bwa buretwa. Ubwo rero niko Satani ashaka kwigana Imana kugira ngo afate abantu bo ingwate, kandi akaba ariyo yatangiye. Ndibaza neza ko ibintu byatangiye 2019 nta muntu uzapfa abyibagiwe. Urumva rero ko bifitanye isano n'umugambi wa Satani wo gufata abantu bose akabagira be, noneho akajya bakoresha uburetwa, ntawe uzajya uba agura cyangwa wagurishe adafite izina, ikimenyetso cyangwa umubare. Ngaho rero kankuve mu bitotsi, kuko ahisigana ni mu menyo ya rubamba. Satani ashaka kuyigarura akayifata nk'uko tubibonye hano, kugira ngo abantu bose bajye babigira ikimenyetso n'isezerano bagiranye na Satani. Ariko rero Imana ntabwo izabyemera, kuko izanesha nk'uko byanditse mu ijambo ry'Imana. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom. Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found. Uko rero niko Satani yigana Imana. Kuva 13:16 Imana yagiranye isezerano n'abantu bayo bazi ko bari mu gihugu cya Misiri, biba ikimenyetso ku maboko yabo no mu ruhanga. Ibyahishuwe 13:16 Satani arashaka gushyiraho abantu ingufu kugira ngo bafate izina, ikimenyetso n'umubare wayo. Urabona rero ko Satani ariko yigana Imana. Kuva 13:16
Ibyahishuwe 10:16.